Mwaramutse neza nshuti bakunzi ba Radio Maria Rwanda. Murasuhuzwa na Manase Manirakiza. Uyu ni wa mwanya wahariwe ibiganiro bya Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro. Ikiganiro tugiye kubagezaho ni ikiganiro cya Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro ya Diyoseze Gatolika ya Byumba. Tariki 26 ukwakira uyu mwaka, Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro ya Diyoseze ya Byumba yasuye abakobwa babyariye iwabo bo mu murenge wa Buyoga, Paruwasi ya Muyanza mu karere ka Rulindo. Abakobwa harimo abatewe inda bataruzuza imyaka y'ubukure, no kuvuga ko harimo abatewe inda bafite munsi y'imyaka 18. Bamwe muri abo bakobwa nyuma yo kubyara babayeho mu buzima bubi kubera gutereranwa n'imiryango yabo, aho yavugaga ko yabasebeje. Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro nyuma yo kumenya ibibazo byugarije aba bana, yatangiye gahunda zo kubitaho ndetse yongera kubahuza n'imiryango yabo yari yarabatereranye, ndetse bamwe ibasubiza mu ishuri. Muri iki kiganiro muraza gutega amatwi abakobwa twaganiriye, aho badutangarije ko nyuma y'inzira ndende banyusemo yo kutumvikana n'imiryango yabo, ko bashima uruhare Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro yagize mu kubunga nayo. Bamwe kandi ikabari nabasubije mu ishuri. Turi kumwe kandi n'abafasha myumvire ba Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro, badutangarije ko nyuma yo guhugurwa bitari byoroshye kunga abakobwa n'imiryango yabo yari yarabatereranye. Turi kumwe kandi na Padire, umuyobozi wa Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro ya Diyosezi ya Byumba, wadutangarije byinshi bijyanye n'ubufasha bahaba abakobwa. Iki kiganiro mwagiteguriwe kandi mugiye kukigezwaho nanjye Manase Manirakiza. Izadushoboza kuba bateye beza bukuri, umuco wacu uzima n'ubukristo, ibiturange dukomeze imiryango, kuko turagiwe na Nyagasani. Mu gutangira ikiganiro cyacu, reka tugitangire mwumva ubuhamya bwa bamwe muri aba bakobwa babyariye iwabo, aho badutangarije ubuzima butoroshye babayemo nyuma y'uko imiryango yabo imenye ko batewe inda. Hari abadutangarije ko nyuma y'inzira ndende banyusemo batumvikana n'imiryango yabo, bafashe ingamba zo kwisubiraho bagendera kure ababashuka, kuko Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro yatumye imiryango yongera kubagirira icyizere. Niga mu mwaka wa gatanu w'amashuri yisumbuye Jesu Buyaga. Urakoze cyane. Baguteye inda ufite imyaka ingahe? Anenda mfite imyaka 16. Wari ufite 16 ni ukuvuga ko utari wujuje imyaka y'ubukure. Nyuma yo kugutera inda, ubuzima bwagenze gute? Nyine ubuzima bwabaye nk'ubugoye kuri njyewe. Yego. Ubugoye gute? Tubwire nyine ukuntu byagenze. Ubwo nyine muri make nk'ukumva ko ababyeyi banereranye, bakambwira ati ni njye wabyiteye ibintu nk'ibyo. Bati ni wowe wabyiteye. Nyuma rero yo kuguterana byagenze gute? Nyuma yo kunerera nyine byageze igihe baza kubagira inama yuko atari njye wa mbere kandi atari nanjye wa nyuma, nuko baranyumva nyine baramfasha. Urakoze cyane. Hanyuma uwaguteye inda yaba yaramenyekanye? Yego yaramenyekanye, ariko yaratorotse. Yaratorotse. Hari ikintu Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro yigeze gufasha mu kumushakisha? Oya. Hanyuma kugira ngo usubire mu ishuri byagenze gute? Kugira ngo nsubire mu ishuri byatewe n'umurenge, kuko mwana amaze kugira amezi atatu, nuko gitifu umurenge araza arambwira tugomba gusubira ku ishuri, kuko n'ubundi abo mwigana bakomeje, kandi nyine ko byatewe guhagarara na Covid byabaye ngombwa nyine ko nsubira kwiga, kuko Covid yarangiye narabyaye. Yego, basubiye ku ishuri nanjye nsubirayo. Ku ishuri bakwakiriye gute? Ku ishuri nurabiza abanyeshuri, abanyeshuri bakwakira neza, hari n'abanyeshuri bakwakira nabi, ariko urabyihanganira kuko ubuzi cyakozanya. Kuri ubu bihagaze gute? Kuri ubu ngubu ndiga neza, nta kibazo gihari mu kigo, ndi umunyeshuri nk'abandi, ubu ngubu nta kibazo. Wiga mu kangahe? Niga senior 5 meg. Niki wasaba Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro wenda gukomeza kugufasha? Njye kintu nasaba ni ikintu kijyandanye no kwiga, n'ukuntu nyine umwana wanjye aba, kuko ubu ngubu mba naje kwiga, umwana ntabwo mba nzi ukuntu amerewe, ni ugutaha nyine. Nicyo kibazo nyine naba mfite, kuko nta mafaranga naba mfite yo gufasha umwana. Wifuza ko bagufasha? Yego.
Urakoze cyane. Namwe murakoze. Yego. Baguteye inda ufite imyaka ingahe? Nari mfite imyaka 16. 16. Nyuma yaho ubuzima bwagenze gute bya kugendekeye gute? Iyo bigenze gutyo nyine ubuzima ubaho nabi paka igihe ababyeyi babyakiriye bakumva ko nta kuguterana. Gakomeza kubaho gutyo. Ahise babyakira se cyangwa hari abandi bantu babigeze mu ruhare? Babyakira. Nago bahita babyakira ko kanya n'abandi bagenda babagira inama. Nibandi babagira inama wenda duhengera. Agenda aganira n'abandi babyeyi yakumva n'abandi bana bigenda bibaho yakumva nta kibazo bafite mu rugo. Yabona n'ukuntu ugenda witwara akongera akakugirira icyizere. Nyuma yo kugutera inda ubuzima bwagenze gute? Ubuzima nyine buba bugoye kuko gutangira kurera nawe ukiri umwana ntabwo biba byoroshye. Ubuse umwana ni umurera? Umwana nyine no mu rugo baramfasha ako nyine ubushobozi abari buke. Hanyuma se uwaguteye inda wabumuzi baba baramukurikiranye? Baramukurikiranye baramufunga bamukatira imyaka 10. Ariko yarabyemeraga ko umwana ari uwe? Yarabyemeraga. Hanyuma wowe kuri ubu ngubu uri ku ishuri? De ku ishuri. Ugiye ku ishuri usubiye ku ishuri bakwakiriye gute abagenzi bawe? Nasubiye ku kigo cya DS Buyoga banyakiriye neza nta kibazo mfite. Ntabwo bigeze bakuvuga? Niyo bakuvuga bakuvuga umunsi umwe kandi kuko ugiye ubishaka ntabwo byaguca intege. Wowe n'ubuhe bufasha wifuza kuri komisiyo y'ubutabera n'amahoro? Tuyifuza ubufasha nyine bwo kujya badufasha tugakomeza kwiga. Nitwongere gucikisha amashuri kandi kubera nyine abana babo basigaye mu rugo harimo n'abageze nabo igihe cyo kujya kwiga nabo bakabasha kubafasha. Ngaho tubwire n'ingamba wafashe ku buryo nta muntu wakongera kugushuka. Njye ingamba nafashe ni uko ntazongera gusubira mu ngeso nagiyemo, nkiga amashuri nkayakomeza nkayarangira ntabwo nzongera kuyacikisha. Urakoze. Urakoze nawe. Baguteye inda ufite imyaka ingahe? 16. Wari ufite imyaka 16. Nyuma yo kugutera inda byagenze gute dusangiza ubuzima? Nyuma yo kunenda nyine ubuzima busa nk'ubucika mu rugo bagatangira kuvuga ngo ni ikigoryi wabaye ikigoryi kugira ngo baguteye inda turatemesheje. Mbese ubuzima bugakomeza nyine wenda nka abandi babyeyi bakabwira ati mwihangane ntabwo ari mwe mwenyine. Uwaguteye inda ubari he? Wanenda ariko twese twaranganaga. Yari muto. Ubaye hute kuri ubu? Kuri ubu nyine mbayeho bigoye kuko kubera ndi ku ishuri umwana wenda agasigara mu rugo wenda uko aba yiriwe simba mbizi ariko ntabwo bigikaze nka mbere. Ntabwo bigikaze nka mbere. Ariko kuri ubu imiryango irakumva, umuryango warabyakiriye? Kuri ubu imiryango yarabyakiriye kuko atari twe twenyine n'abandi urabibona kandi nk'abanyayi nkiri mutoya. Tubwire ingamba wafashe noneho kugira ngo utazasubira muri iki kintu. Ingamba nafashe ni uko nakongera kujya mu ngeso nari mfite nkiga nkaba nk'abandi bakobwa nkazagerwaho n'amashuri yose nkayarangiza. Yego. N'ubuhe bufasha wowe wifuza kuri komisiyo y'ubutabera n'amahoro? Ubufasha nayisaba ni wenda ni ukudufashiriza abana natwe ukadufasha kuko hari n'abajya wenda hari abatagiye gutangira gaidiyeni ntabwo abona yo kubarihira kandi wiga. Ndagushimiye. Urakoze. Nawe urakoze. Nawe ndabona ufite umwana. Baguteye inda ufite imyaka ingahe? 16. 16? Yego. Munaguteye inda se uzahana aherereye? Yego. Yego ndahazi. Aherereye? Mu Bugesera. Mu Bugesera? Yego. Ni nk'umuntu ungana gute? Ufite imyaka 24. 24 ko byaswe se n'umuntu mukuru kandi yaguteye inda uri umwana. Bigeze bagufasha kumukurikirana? Oya ntabwo bamfashije. Bakimara kugutera inda ubuzima bwagenze gute duhe buhamye? Ubuzima buba busa nk'aho buhindutse nyine. Uba wumva hari kesi zitari kugenda neza mu buzima ariko nyine ugira uko ubyitwaramo. Umuryango wakwakiriye gute? Ubundi iyo ubona umwana afite ikibazo ntabwo umukwababura. Nyengeye bamfashe nk'umwana uri aho banyitaho nk'umuntu ufite ikibazo nyine. Ariko batantwara nabi ngo bankwabagwe. Barakwakiriye? Yego. Hagati aho rero turi kureba kuri ubu yego mwahuye n'ikibazo ariko uko byose rwose mwafashe n'ingamba. Wowe wafashe izihe ngamba ku giti cyawe? Ya ntabwo nabyongera pe. Njyewe intego mfite niyo kutongera gukora ibibi nk'ibyo. Yego. Hanyuma rero turi no kureba komisiyo y'ubutabera n'amahoro irabafasha ariko muyikeneyeho ubuhe bufasha ku buryo wenda yakomeza kubafasha yaba bana mukabarera neza namwe ubwanyu mugashobora kugira ubuzima bwiza? Nubwo bufasha bwifuza kuri komisiyo y'ubutabera n'amahoro?
Ya byaterwa n'igihari ntabwo akwifuza ikintu kidahari hari kubwo aba yari nk'ikibonetse ukaba uri bukibone nta kibazo Oya nk'igikise ntabwo umuntu yamenye ikintu keneye Oya nge ari kumfasha kurera gusa nta kibazo Ese ubu ntabwo ujya umva wasubira mu ishuri Oya nagiye yo birananira pe ntabwo nakusubira Byara kunaniye Kubera nta muntu nabona nsigira umwana Mama abari umwe mu rugo basaza banje bariga ntago nyine ubwo nasubira yo biba byanze Abafasha myumvire bahuguwe na komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diyosezi ya Byumba badutangarishe ko kwikubitiro bitari byoroshye k'imiryango y'abakobwa babyariye iwabo ibatega amatwi ariko ngo buhoro buhoro uko barushagaho kuyegera ibibazo bari bafitanye n'aba bana babo byagiye bikemuka Nitwa Semana George ubutumwa mukorera ubufasha myumvire muri komisiyo y'ubutabera n'amahoro muri paruwasi ya Muyanza mu kagari ka Butare Uri umufasha myumvire komisiyo y'ubutabera n'amahoro yabahuguye muri zigonda mukora twarahuguwe nabwo nibuka neza itariki ariko twagiye kuri diocese duhugurirwayo iminsi ibiri mwahuguwe kubijyanye n'iki twahuguwe ku bintu byinshi ariko cyane cyane kubijyanye n'abana bakobwa batwara inda zitateganijwe ku bana batari bageza ku myaka y'ubukure nibo mufasha urebye hanini niyo gahunda twahuguriwemo ariko none hahe gahunda ndende tukora no kureba uburyo ababyeyi bakira icyo kibazo cy'abana babo batwaye inda zitateganijwe ese uburyo babanyemo mu miryango mbese ni gahunda ndende twahuguweho banze utubwire aba bana mufasha by'umwihariko utubwiye imyaka ariko ntabwo bitubwiye neza bafite imyaka ingahe abo mufasha ubusanzwe babayeho gute mu buzima busanzwe babayeho mu buryo butandukanye ari nkaho winjiye mu miryango ugasanga n'ubundi hagati y'umwana wabyaye umubyeyi ataramwakiriye neza ugasanga harimo uburyo bwo kumutoteza kuko bakiye umwana n'ubundi usa nkaho dasanzwe mu muryango wenda bijyanye na none n'imyitwarire yaba cyangwa se uburyo ababyeyi babayeho ugasanga nabyo nyine umwana batamufashe neza ariko nanone ugasanga nyine tugenda tubigisha tukabacengera mu miryango tukabafasha n'umuntu tukabereka ko n'ubundi uwo mwana yinjiyemo mu buryo n'ubundi batagomba kugira gute kumutererana kubera ko n'umuntu umwana wavutse na ruhare ababifitemo mbese bamwe muri abakobwa bahabwa akato mu miryango mu miryango karimo uretse ko nubwo atari ababyeyi bose ariko n'ubundi karimo reka tugende gake gake iyo musanze hari ikibazo nk'icyo ngicyo mu gikemura gute nk'abafasha myumvire kwigisha no guhozaho hari ababyeyi babyakira ariko hari n'abandi bisaba kugira ngo n'ubundi tugende dusa nkaho disubira yo burya ariko gahoro gahoro bikazageraho bikaza mukora uruhe rugendo hagati y'ababyeyi n'abana mubafasha iki nyine n'ibyo nshaka kumusobanura kuko nyine turabana turabana iwacu mu miryango cyane cyane urabona wenda ntabwo bari kure cyane tuba turi mu midugudu yacu kuko abafasha myumvire ndumva buri kagari gafite abafasha myumvire babiri wenda imidugudu ibaye myinshi imidugudu igize akagari nishobora kurenza wenda nk'itandatu ibaye myinshi icyo gihe hari igihe tuyigabana buri mufasha myumvire akajya hafi imidugudu imwegereye undi nagakora imyegereye akora urwo rugendo n'ubundi akagenda agasura ya miryango tukabafasha kubigisha kubaganiriza tukumva ibibazo bafite noneho na wa mwana tukamuhuza n'ababyeyi rimwe na rimwe ababyeyi ugasanga barabyakiriye hari aho babyakira naho bakomeza kunyira kunangira ariko gahoro gahoro bikagenda biza hari ibyo umubona byagiye bikemuka birimo cyane cyane nk'ubu harimo abana barimo basubiye ku ishuri
dufatanyije n'ababyeyi ku buryo rwose ubu nta kibazo. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Ntezimana Theogene, nkaba ndi umufashamyumvire ukorera mu kagari ka Mwumba, hanyuma noneho nkaba ndi coordinator mu murenge wa Buyoga. Urakoze cyane. Komisiyo y'ubutabera n'amahoro yabahuguye kuri izi gahunda? Yaraduhuguye nta kibazo. Babahuguye ku bijyanye n'iki? Baduhuguye ku bigendanye uko wafasha bano bakobwa babyariye mu rugo iwabo, umuntu akiga kubafasha kumva no kwakira ibyababayeho, umuntu akabaganiriza ku buryo babasha kwiyakira, hanyuma bakabasha no kurera abana babo neza. Nk'umuyobozi ndagira ngo mbwire, ubona bimwe mu bibazo bibugarije ari ibihe? Murakoze. Ku bibazo cyane cyane dukunze guhura nabyo, ndaguha urugero nko kuba abanyeshuri babashe kuba basubira ku ishuri bajya bagira imbogamizi zo kuvuga ngo kwakirwa muri sosiyete. Mu by'ukuri kubasha kwakirwa mu ishuri barimo kwigana n'abandi bana batoya bo barabyariye iwabo, icyo kintu gikunze kugorana cyane. Ariko mu by'ukuri tugerageza kubaganiriza bakabasha kwiyakira, tukavuga mugende mumenye ikibajyanye ni ukwiga, ejo ni heza kandi ibintu bizagenda neza. Hagati aho rero, iyo mumaze kubona ikibazo gihari hagati y'umwana n'umuryango, mukora uruhe rugendo nk'abafasha mu myumvire, mubafasha iki cyangwa mufasha iki uwo muryango? Murakoze. Iyo tumaze kubona ko umuryango harimo ikibazo, twebwe nk'abafasha myumvire icyo dukora ni ugufata umwana tukamuhuza n'ababyeyi. Mbere na mbere tugahera ku mubyeyi we tukamuganiriza, tukamufasha kwakira ibyabaye kuri uwo mwana. Bati nubwo byamubayeho ariko uwo mwana aracyari umwana mu rugo, bityo ugasanga turabahujije umwana bakabasha kumwakira mu rugo, yajya no kwiga umwana akamusigira ababyeyi bagasigara bamwitaho. Kuri ubu twavuga ko bihagaze gute nk'amwe mukurikiranira itsinda? Murakoze. Ni ukuvuga ngo nko mu murenge wa Buyoga dufitemo abanyeshuri bagera kuri 24 babashije gusubira mu ishuri. Barabyaye. Abo babyeyi batujuje imyaka? Ni ukuvuga ngo abenshi usanga bari hagati ya 18 na 22. Yego. Bishatse kuvuga ngo bafite imyaka y'ubukure. Imyaka y'ubukure ntabwo igeze mu kwa gusangamo n'abafite 16, 17, ariko bose babashije gusubira mu ishuri nta kibazo. Cyangwa wenda ugasanga hari n'ababyaye wenda bataruzuza 18. Barimo nabo nta kibazo. Ubu ngubu iri tsinda rigizwe n'abakobwa bangahe? Ni ukuvuga ngo mu murenge wa Buyoga dufite n'abakobwa 57. Muri abo 57 barimo ibyiciro bitatu. Icyiciro cya mbere ni abasubiye kwiga aya mashuri asanzwe, icya kabiri ni abazajya kwiga imyuga, none icyiciro cya gatatu ni abazakora amatsinda, ayo matsinda akazaterwa inkunga kugira ngo nabo biteze imbere. Hari imibare wenda y'abatujuje imyaka, iba tujuje imyaka 18 n'abarejeje imyaka 18 hariyo wabuze? Imibare ntago ndayifata neza, gusa ugereranyije ikigero kiri hagati 20, kubera ko nduvuga ngo twafashe abari hagati y'imyaka guhera kuri 22 kumanura. Ni ukuvuga ngo harimo abenshi bari muri 18, 19, ariko n'aba 17 nabo barimo. Mubona ari iki komisiyo y'ubutabera n'amahoro yakomeza kubunganiraho kugira ngo uyu murimo yabashinze muwukore neza, mufashe iyi miryango? Murakoze. Icyo komisiyo y'ubutabera n'amahoro yadufasha ni ukuduha amahugurwa menshi ashoboka ku bigendanye na psychology, ibigendanye n'imitekerereze, uko twafasha bari abakobwa, no kudereza amahugurwa y'ukuntu twabasha gukurikirana ababana neza ku buryo tubakurikirana umunsi ku munsi, ku buryo ibintu bizagenda neza. Murakoze cyane, turagushimiye. Murakoze namwe. Harya ngo witwa nde? Nitwa Ntezimana Theogene, ni coordinator mu murenge wa Buyoga. Umuyobozi wa komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diyosezi ya Byumba, Padiri Yohani Damascene Mudacyahwa, avuga ko ubufasha abaha aba bakobwa bwatumye bongera kugira icyanga cy'ubuzima. Aha arasobanura impamvu bafashe iya mbere mu kwita kuri aba bakobwa, akanasobanura ubufasha batanga ubwaribwo. Nitwa Padiri Mudacyahwa Yohani Damascene, ndi perezida wa komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diyosezi ya Byumba. Tuvuye mu murenge wa Buyoga, ni muri paruwasi ya Muyanza, ahari itsinda ry'abakobwa babyariye iwabo. Turagira ngo mubanze mutubwire ririya tsinda ryitwa gute. Itsinda ry'abakobwa babyariye iwabo b'abangavu twaryise Twugarire Turugarijwe, kubera ikibazo gikomeye dufite cy'abakobwa bari kubyariye iwabo, ku buryo
babaje abenshi wabonye nabana batoya bari munsi y'imyaka 18 twaryise rero twugarire kugira ngo twese hamwe nkabitsamuye dushakire ikibazo kirambye aba bana tubasubiza amashuri tubahaye imyuga kugira ngo bagarurwe ikizere. Murakoze cyane gufasha bari abana tuziko mufasha n'ibindi byiciro bitandukanye bya biri mu nshingano za komisiyo y'ubutabera n'amahoro. Biri mu nshingano za komisiyo y'ubutabera n'amahoro kuko iyo komisiyo irebana n'uburenganzira bwa muntu birumvikane ko harimo n'abo bana tukaba tugira ngo rero tubegere biri mu nshingano rwose nk'uko iyo komisiyo irebana n'abantu batandukanye bazahaye bafite ibibazo twifuza ko n'abo bana twabegera tukabahumuriza. Murakoze cyane. Ibyo mubafasha ni ibihe? Tubafasha mbere na mbere tubashyira mu matsinda iyo tumaze kuba babona mu miryango yabo dufashijwe n'abafashamyumvire tubabumbira mu matsinda tukaganira nabo bakatubwira ibyo bitandukanye bagiye bagira ariko ubwo hagati aho ngaho iyo tumaze kubabona tubashyira mu mashuri kagomba baracikishije abandi tukabaha imyuga abandi tukabahuza n'imiryango birumvikana yaba ibabyara ko baba barabataye ndetse abandi tukabahuza n'ababateye inda ndavuga abafite imyaka y'ubukure ariko badafite imyaka y'ubukure munsi y'imyaka 18 ubutabera burabakurikirana ababateye inda kugira ngo abana bandikwe mu bitabo by'indangamimerere abandi bahabwe ubufasha butandukanye mituelle de santé n'ibindi. Hari byinshi rero tubateganyiriza ariko cyane cyane tubasubiza ubuzima burambye. Murakoze cyane. Mutubwiye uburyo mubafasha ariko umuntu ashobora kwibaza ise kuvaho mutangiye kubakurikiranira ubukuru ubu twavuga ko mubabona gute nka komisiyo y'ubutabera n'amahoro. Mbere tuhura nabo bari barazahaye barihebye bafite ibikomere bihagije ariko tumaze kubegera nk'ijwi rya kiliziya nk'ijwi rya paruwasi dukoreramo na diyosezi ya Byumba bagaruye icyizere barishimye babonye ko hari n'abasubiye mu mashuri twahaye uniforme twabahaye minerivari ariko turakomeza no kubahugura kugira ngo baremare imitsinda ryabo ry'amahoro y'ubutabera bongera kugarura icyanga cy'ubuzima baratanga n'ubuhamya ku buryo bufatika. Uriya mushinga uzamara imyaka ibiri tubegera nurangira hazasigara ibikorwa icyo bita program kugira ngo ibyo bikorwa n'abafashamyumvire bakomeje kubafasha bazakomeze kugenda biyongera bahumurizwa. Uretse kubafasha muri ibyo bikorwa bifatika mu kubasubiza mu mashuri n'ibindi mudutangarije twabonye ko hari abakobwa batewe inda ariko ari bato cyane harabiga muri primaire bafite mbese munsi y'imyaka y'ubukure kubijyanye wenda nuko ibibazo byabo byakemuka ubwo ndavuga ibibazo baba bafitanye n'ababateye inda nka komisiyo y'ubutabera n'amahoro mubafasha iki? Iyo tubonye ibyo bibazo by'abakobwa batewe inda ari abana batoya hari urwego rubishinzwe hari maje ribu nayo irahari hari inzego z'ibanze mbere na mbere abo turakorana kugira ngo basesengure icyiciro ku cyiciro hanyuma babakizemo uruhare rufatika mu kubatera inda ubutabera bubacira urubanza hari abafungwa birumvikana ariko abandi nabo bakagirwa inama yo kwemera abana babo. Murakoze cyane. Ubu mukurikirana amatsinda angana gute nka komisiyo y'ubutabera n'amahoro? Amatsinda amaze kuba menshi duhere gahunda ko yatangiye twatangiriye mu karere ka Gicumbi dufasha abo murenge wa Shangasha Manyagiro ndetse na Cyumba na Mukarange na Rushaki ubu twatangiye mu karere ka Rurindo urabona ko ari amatsinda yagizwe n'umurenge wa Buyoga umurenge wa Kinihira na Cyungo ariko uko bigenda bitanga umusaruro kandi urahari tugenda twagura amarembo tukajya no mu yindi mirenge. Hari abatubwiye ko abo mufasha cyangwa se abagize ririya tsinda bari hagati ya 57 na 58 ubwo ayo matsinda yose muri gukurikirana maze kugirwa n'abantu bangahe? Abo mu karere ka Rurindo twatangiranye nabo muri twugarire turugarijwe n'abakobwa 170 turakurikirana ko ntabwo twarangiza bose bitewe n'ubushobozi ariko n'ahandi twagiye tugerayo muri rusange tumaze gufatira abakobwa bageze ku 1000 kuko twagiye twegera imirenge y'uturere tubiri ndavuga muri Rurindo na Gicumbi ariko turacyakomeza na Gatsibo tujyayo na Nyagatare kuko ikibazo kimaze kuba indwara ikomeye turajya mu bifatanyije n'inzego duhamagara buri wese kugira ngo agire uruhare rwo kurwanya
ihohotera rikorera abategarugori by'umwihariko abari batuye bangana kuriye. Dusubiye inyuma gato, mwatubwiye ko mutafasha bose, ariko kugira ngo mucagure cyangwa muhitemo abo mufasha mugendera kuki? Tumaze gushyiraho abafasha myumvire b'inyangamugayo n'aba bafasha baherekeza abaturanye nabo mu mirenge mu tugari mu midugudu, abo badufasha gukora identification kureba abana, hari ibyo tugenderaho birumvikana gukora abana bakene ariko bakiri batoya bagifite ubushake bwo kwiga no gusubiza mu buzima busanzwe. Abo rero nabo turabakurikirana, rero tumaze kubabona tugabasura imiryango yabo, tubahuza n'imiryango, tukabashyira mu maboko ya paruwasi. Buriya paruwasi nayo irabakurikirana bareba roho yabo iba yarangiritse rimwe na rimwe, ugasanga mbese byose iyo dufatanyije bitanga umusaruro urambye. Muri iyi myaka ibiri murateganya gufasha bangana iki? Biraterwa n'inkunga twabona n'ubundi bufasha butandukanye. Twifuza gufasha benshi ariko ubushobozi ni bukeya, ntabwo twavuga ngo ni bangahe. Uko ubushobozi buzagenda kuboneka twongera umubare, ariko hagati aho ngaho aho dukurikirana muri uyu mushinga twugari turugarijwe ni 170. Muri Rurindo cyangwa muri Rurindo Gicumbi? Gicumbi twafashije abarenga 600. Hari ubundi butumwa mufite mwagenera yaba ari abana, imiryango yabo ndetse na leta cyane ko mufatanya muri izi gahunda? Ubutumwa mbere na mbere ni ukubanza kubuha ababatera inda aho bari rwose babyumve, kuko birababaje babireke bahinduke birumvikana, kuko ari n'amategeko abahana. Icya kabiri ubutumwa turabuha ababyeyi urabona ko umuryango wadohotse mu burere biri gutuma ko abana bagenda babyara iwabo akenshi nta miryango y'abana n'amakimbirane. Turabasaba kwiyunga n'Imana mbere na mbere, kwiyunga nabo ubwabo no kwiyunga mu muryango rusange kugira ngo umuryango usubirane cyangwa wahoranye. Ubundi butumwa ubwa buri wese ufite umutima ukunda kugira ngo dushobore gufatanya urugamba. Padi turabashimiye, murakoze. Murakoze cyane. Uyu mushinga komisiyo yo gutabera n'amahoro ya diyosezi ya Byumba yise Twugarire Turugarijwe, kuri ubu umaze kugera mu turere tubiri aritwo Gicumbi na Rurindo mu mirenge ya Shangasha, Manyagiro, Cyumba, Mukarange, Rushaki, Buyoga, Kinihira na Cyungo. Mu karere ka Rurindo komisiyo izakurikirana amatsinda agizwe n'abakobwa 170, no mu karere ka Gicumbi komisiyo yafashije amatsinda agizwe n'abakobwa basaga 600. Ubwo komisiyo y'ubutabera n'amahoro yasuraga abakobwa babyari iwabo muri paruwasi Muyanza, abasubiye mu ishuri bahawe ibikoresho bizabafasha mu myigire yabo, ndetse kimwe n'abandi bahabwa ifu y'igikoma n'isukari bizajya bifasha abana mu rugo. Ikiganiro cy'uyu munsi tugihini yaha, tukaba tubashimira cyane ko mwagikurikiye. Mwagiteguriwe kandi mukigezwaho nanjye Manase Manirakiza, kikaba ari ikiganiro cya komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diyosezi ya Byumba. Mwirirwe neza kandi mukomeze kunogerwa na gahunda za Radio Maria Rwanda.